Nizere ko ukomeje kugira igicamunsi kizokunda kandi ukanakugira Red and TV 10 ngendi Casper banguzene update z'igicamunsi kugira ngo umunsi wawe ukomeze kugenda neza cyane gatanu kuri gatanu nakubwiye ni kwa gatanu rero urumva ko kwa gatanu ngomba kugwereza ibintu bishyashya kugira ngo uje muri weekend umeze neza kugira ngo na weekend yawe izakuryohera ariko mbere yuko nkwereza kuri update sinari naguteguriye ndagira ngo mbanze nkubwire ko mama wa Bana Boy bita Boss Gule uri no muri management ya Bana Boy ubu ngubu yamaje guhabwa igihembo cy'umwemfuresa mwiza na state ya Lagos cyangwa na leta ya Lagos n'umumama navuga ko uri no muri management ye sinza abantu benshi bajya bamukurikira kuri Instagram bamwita Boss Gule baze kumureba na hantu Bana Boy ashobora kugenda atamujyanye aranabwira nago wabona ko ari mama wa Bana Boy ariko ndahita nkomeza ku zindi story nari naguteguriye ndajya ngiye muri British cyangwa mu bihugu by'Abongereza cyangwa mu Bongereza ubundi British ubwo nabongereza ariko ndajya ko bita Edishiran ikintu nshaka kumukubwiraho nuko ubu ngubu nawe yamaje guca gahego kuko kurubuga rwa Spotify cyangwa urubuga rwa Spotify bitewe nuko bivuga rw'abanyasuwede ubu ngubu Edishiran yamaje gukora record yuko afite indirimbo 10 zose zagize 1 billion streams cyangwa zagize miliyoni z'abantu bazumva ni agahego yarasangiye no bita yiyunze ko bita JB cyangwa Justin Bieber nawe afite indirimbo 10 ku rubuga rwa Spotify zumvishwe n'abantu biliyoni buri ndirimbo yose yagiye yumvwa n'abantu biliyoni ikintu nakubwira kuri Justin Bieber nuko aribo Justin Bieber na Ed Sheeran nibo bantu bonyine kuri nosi ya rurema bamaje gukora amateka yo kugira indirimbo 10 zose zifite 1 B streams ku rubuga rwa Spotify ariko ikindi kintu nshaka kukubwira kuri Justin Bieber ni umusore w'imyaka 27 ariko Ed Sheeran ku rubuga rwa Spotify we ameze nk'aho muri imbere kuko afite ama monthly listeners bangana na miliyoni 81 mu gihe Justin Bieber afite miliyoni 75 ni Justin Bieber avukiye muri Canada mu bitaro byitwa London ariko mbere yuko nkuhereza indi story nari nkufite ya Fabio DMN ndagira ngo mbanze nkubwire ku mukobwa sase rero bita Thames abantu benshi bamenye mu ndirimbo yakoranye na Wizkid dayo bita Incense cyangwa Wizkid bita Incense indirimbo yakunzwe byatarigerana no muri Billboard Hot 100 ariko ikintu nshaka kukubwira kuri Thames afite indirimbo afite album bita If Orange Was a Place ubu ngubu ku rubuga rwa Spotify niyo album ya mbere ya streaminzwe cyane kubera ko yagize streams miliyoni 50 niyo album ya mbere ya streaminzwe cyane ku rubuga rwa Spotify mu bakobwa muri Afrika yose urumva uwo ni Thames w'umunyanigeria urabizi ko abanyanigeria baba ari hejuru cyane ariko ndahita nkomeza ko bita Fireboy DML umanajingwa n'uwo bita Olamide muri YBN nakubwiye ko isobanuye Yahoo Boy no laptop ni izina risekeje ariko ikintu ushaka kukubwira kuri Fireboy DML urabizi ko yakoze indirimbo bita Peru nyuma za kuyikorana remix n'umuntu bita Ed Sheeran ariko Peru yiwe gusa yiwe wenyine atari remix ubu ngubu yagize yabonye icyo bita Gold Certificate munoza muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ubwo batanga Gold Certificate iyo yasurudinzwe cyangwa yagurishijwe amakopi agera ku shuro 1500 iyo ni woni Fireboy DML w'imyaka 25 no mwaka aruzuza imyaka 26 ko yavutse mu 1996 gendi Casper rero ndazagaruka mu kanya komeza ube kuri platform za Radio TV 10 ndazagaruka mu kanya nkuhereza ibintu byinshi muri 10 things big things are going stay tuned stay focused ndazagaruka mu kanya nkuhereza izindi updates zazo zigezweho mu mugoroba ciao